amateka imboni ya hazaza ibihangange abami b'intambara kabuhariwe indagu z'intambara n'iherezo ry'ubwami bukomeye. Mukomeje kubana na Face Facts BD. Ikaze. Ahagana mu ntangiriro z'ikinyejana cya 12 ku butaka bw'isi habereye intambara y'akataraboneka yahuzaga ubwami bw'Abagereki ndetse n'ubwami bwa Troy. Kuba ari intambara yabaye mu gihe cya kera, ibyo birahagije kugira ngo wumve ko yari intambara isanzwe yaba idafite ubukana bukomeye cyane. Mu mateka y'isi, iyi ni imwe mu ntambara zari ziganjemo amayeri menshi cyane, amayeri mirwanire mu bya gisirikare cyangwa nk'icyo tuzi nka Army Tactics mu rurimi rw'Icyongereza. Nubwo nta bifaru rutura cyangwa ibisasu kirimbuzi byariho, hari izindi ntwaro zikomeye cyane zashoboraga gukora ikinyuranyo aho urugamba ruhinanye. Muri icyo gihe cya kera, hari ubwami bwakoreshaga inzovu mu ntambara zigakora nk'ibifaru kirimbuzi kandi zikanikorera intwaro n'ibiryo by'abasirikare bari ku rugamba. Uyu munsi ndagira ngo tuvuge kuri Trojan War, igikomangoma cy'ubwami bwa Troy. Nyuma yo kurarurwa cyane n'uburanga ndetse n'ikimero cy'umwamikazi w'ubwami bwa Sparta, kwihangana byaje kumunanira, birangira ahisemo gushimuta umwamikazi wa Sparta. Ndagira ngo nkwibutse ko Sparta bwari bumwe mu bwami bugize ubwami bugari bw'Abagereki. Umujinya n'uburakari bukomeye cyane, umuvuduko ukabije mu gucura intwaro, imyitozo ikarishye ya gisirikare, nibyo wasangaga mu bwami bwa Sparta nyuma yo gushimutwa k'umwamikazi wabwo. Gusa umwami wa Sparta ntabwo yabonaga ko ibyo bihagije, yaje no kwiyambaza izindi ndwanyi zikomeye zabarizwaga mu bwami bugari bw'Abagereki. Yagira ngo zimufashe ku rugamba, urugamba rwo kurimbura ubwami bwa Troy bwari bumaze iminsi bumushimutiye umugore. Abagereki bitewe n'ubuhangage ndetse n'imbaraga bari bafite mu bya gisirikare, bumvaga ko icyo gitero kiraza kuba mu masaha make cyane kandi kikaba imperuka ku bwami bwa Troy. Gusa ibi ubwami bwa Troy bwabifataga nk'urwenya rusanzwe. Kera kabaye umunsi waje kugera, intwari ku itabaro zirambara, zimanukana ubugi bukarishye ku kibuga cy'intambara. Ubwami bw'Abagereki byeruye bugaba igitero ku bwami bwa Troy kubw'umurava n'uburakari bukomeye cyane. Bivugwa ko imirindi y'ingabo z'Abagereki wayumvaga bakiri kure cyane utaratangira no kubabona. Gusa ingabo z'Abagereki zikinjira muri Troy, yafatwaga nk'ifite intege nke mu bya gisirikare, ibyo abantu batekerezaga ko biri bube byaje kwivangavanga cyane. Basanze umwami wa Troy wari umuhanga cyane mu byerekeranye na military tactics cyangwa amayeri ya gisirikare, basanze yabiteguye cyane mbere y'uko bagera ku bwami bwe ku ngoro ye. Yabagabagaho ibitero bito bito, ibyo bigatuma ingabo z'Abagereki zicika intege zikanatatana. Uko niko byaje kugendekera ingabo z'Abagereki zagiye kugera ku ngoro y'umwami wa Troy zatatanye, abandi nabo bari bishwe. Bakigera
ku ngoro y'umwami ubwami bwa Troy. Bahasanze umutwe w'ingabo nyinshi cyane, ingabo kabuhariwe zatorejwe kwica, zari zibiteguye. Bagihinguka nta kubaha agahenge ngo baruhuke, ingabo zahise zitangira kubarasaho bikomeye cyane. Ubwo Abagereki bari barushye bavuye mu rugendo rurerure, bahita bakizwa n'amaguru basubira iyo bavuye. Gusa ntabwo byarangiriye aho, kuko izo ngabo zarabakurikiye mpaka zibagejeje mu Bugereki. Bivugwa ko zagarukiye mu mujyi wa Atene ubarizwa mu gihugu cy'Ubugereki. Ni bimwe bavuga mu rurimi rw'Ikinyarwanda ngo niwirukankana umugabo ujye usiga imbaraga nawe ziri bukwirukanse zikugarura. Icyo ni cyo cyabaye ku bwami bw'Abagereki. Abagereki bafatwaga nk'ibihangange muri icyo gihe, nuko bagaruwe birukankanwa. Vuba na bwangu bahise bahamagaza Generali Achille Rodofor, cyangwa Imana y'intambara mu rurimi rw'Ikinyarwanda, igitaraganya ngo aze abafashe muri urwo rugamba. Yagiye kwitwa iryo zina bakundaga kumwita Imana y'intambara, ni ukubera ko mu ngamba zose yarwanye kuva yabaho nta rugamba na rumwe yigeze atsindwa. Ibyo bigatuma Abagereki ndetse n'abandi bose bamuzi bamwita Imana y'intambara. Byihuse Imana y'intambara Achille yafatanyije n'ingabo z'Abagereki batera ubwami bwa Troy bundi bushya. Gusa nta kabuza umwami wa Troy wari wamaramaje, icyo gitero byasaga nk'aho nta kintu kivuze, kuko yakubise inshuro Abagereki aza no kwica muri icyo gitero Imana y'intambara Achille akaba yaraguye muri icyo gitero. Abagereki basaga nk'aho batsinzwe burundu, amahanga ari kwibaza ibibaye. Ku nshuro ya kabiri noneho igisirikare cy'Abagereki cyitabaje ububaji kabuhariwe Epius. Bamusaba kubabaziriza ishusho nini cyane y'ifarashi, gusa kuri kondisiyo y'uko iyo shusho ishobora gutwaramo abasirikare. Nta gutinda, Epius ishusho yarayubatse, yari ishusho nini cyane, bivugwa ko ireshya n'itaje igeretse gatatu kuri ubu. Mbere yo kuyifunga, ishusho hinjijwemo abasirikare, abasirikare benshi cyane b'Abagereki. Iyo shusho ikimara kuzura byeruye, Abagereki batangaje ko batsinzwe intambara kandi bemeye kumanika amaboko. Muri uko gutsindwa intambara, bemeye ko bagomba gutanga n'impano ku kigirwamana kazi cy'intambara cy'Abanyatroy cyitwaga Aphrodite. Impano bagombaga gutanga yari ya farashi yakozwe n'umuhanga Epius. Abanyatroy bishimiye bikomeye cyane iyo mpano y'ifarashi, banishimira intsinzi y'urugamba, kuko ntago biyumvishaga ko n'Abagereki babarusha imbaraga bamanika amaboko. Gusa ubwo byari bibaye bagombaga kubyishimira. Kuri uwo munsi bakoze ibirori bikomeye cyane, baranywa bararya. Hagati mu ijoro abasirikare ba Troy hafi ya bose buri wese unywa inzoga yari yasinze. Muri iryo joro
ingabo z'Abagereki zari ziri mu ishusho muri ya shusho y'ifarashi zarasohotse zirabica bose zirangije ubwami bwa Troy bwari bwatangaje insinzi ku mugoroba bucya mu gitondo bivugwa ko buri mu maboko y'Abagereki ibintu bitangaje cyane amayera akomeye ibyo bituma Abagereki batsinda iyo ntambara binyuze muri ubwo buryo iyo ikaba ari nayo mperuka y'ubwami bwa Troy ndabashimiye mbararika no mu kiganiro cy'ubutaha yari Face Facts BD.